Commissaire à la gestion de crise et à l'aide humanitaire avec un mandat humanitaire. J'ai été effectivement mandatée par le ministre des Affaires étrangères des 27 pour me rendre dans la région des Grands Lacs et établir un rapport ensuite concernant la situation humanitaire qui s'est aggravée dans cette région ces derniers mois. Je me suis rendue tout d'abord à Kinshasa, ensuite à Bujumbura, puis à Kigali et maintenant à Goma avec le même message, un plaidoyer en faveur du respect du droit international humanitaire. La situation est catastrophique. Nous devenons le premier acteur global humanitaire au monde, particulièrement ici dans la région des Grands Lacs, mais il faut nous aider à faire notre travail. Et nous avons de plus en plus des violations flagrantes du droit international humanitaire. Nos travailleurs risquent leur vie en voulant sauver celle des autres. Et donc j'ai fait part de toutes sortes de tracasseries, de problèmes. Et je me fais le relais ici des ONG internationales, des agences des Nations Unies qui travaillent difficilement ici et dans les camps de réfugiés de la région pour alléger les souffrances. Je me suis moi-même rendue dans les camps de transit, j'ai moi-même recueilli les témoignages. Je suis aussi commissaire à l'égalité et les premières victimes de cette guerre, ce sont avant tout des femmes et des enfants. J'ai obtenu des engagements concrets de toutes les parties que j'ai rencontrées et j'espère que ces engagements seront mis en œuvre et que cette mission portera ses fruits. Komiseri w'umuryango w'ibihugu by'Uburayi Angela Bib akaba yari igoma muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urugendo rwe rwari rugamije kurebera hamwe ibijyanye nuko abaturage bameze, ubijyanye no kuba ubijyanye nuko umutekano umeze, ariko cyane cyane ku bijyanye n'icyo twakwita imibereho myiza y'abaturage ndetse n'ibikorwa by'ubutabazi uko bakwiye kuba batabarwa mu buryo butandukanye by'umwihariko buri wese bitewe naho ari. N'uruzinduko agiriye igoma nyuma yuko iri avuye ahandi hantu hagiye hatandukanye yaba Kinshasa, dore ko ahangaho ari umwihariko kuganira na F23 igoma ndetse yari yanaganiye by'umwihariko n'abo kuri leta ya Felix Antoine Tshisekedi Chilombo muri Kinshasa. Ikindi kandi nuko yari yanyuze i Kigali ariko kandi ahandi yageze ni Bujumbura. Hose twabyita muri akari k'ibiyaga bigara akomeza kugenda areba by'umwihariko uko bimeze, ariko cyane cyane intego nyamukuru ari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yuko abaturage kenshi bakomeje kugaragaza ko babayeho mu buzima bugoye, cyane cyane abagizweho ingaruka n'intambara cyamiranyije AFC23 ndetse na leta ya Kongo na coalition yayo muri rusange, aho yagarutse kuri byinshi bitandukanye kukuba hari abababaye ko hari nuko bagomba kuba bafashwa by'umwihariko, ndetse ikindi anakomoza kujyanye n'ikibuga cy'indege kimwe mu bigarutsweho aho abanyaburayi bakomeje gukora iyo bwabaga kugira ngo ikibuga cy'indege igoma kibe cyakongera gufungurwa. Ni nyuma yuko mu minsi ishize Viviane Van de Pere akaba yarageze aha igoma kuri ikibuga cy'indege, aho rero nabwo yaraje kuganira na F23 kugira ngo habe harebwa uko ikibuga cy'indege cyakongera kuba cyakoreshwa, ndetse ibi byose akaba byagarutsweho ahangaha. Ikindi nuko icyo twavuga nuko uyu komiseri ushinzwe ubutabazi yarari kumwe n'abayobozi b'Ihuriro F23 harimo Corneille Nanga, Bertrand Bisimwa, baraha n'abandi bayobozi batandukanye. Rero muri ibyo byose twagarukaho nuko ikiriho ari uko ikibuga cy'indege kiri igoma hari uko guca amarenga uko umunota wari wose gishobora kuba cyakongera kuba cyakoreshwa, abanyaburayi bakongera bakaba bagikoresha bakomeza ibikorwa byabo bitandukanye. Muri bijyanye n'ubutabazi, mu mpamvu nyamukuru y'uyu mugore cyangwa se yari yamuzanye nuko asabye ko abashaka kuba bakora ibijyanye no kwegera abababaye cyangwa se bagizwe ingaruka n'intambara ati bakwiye kuba bakoroherezwa kugira ngo hirindwe icyatuma akazi kabo katagenda neza, ndetse avuga ko agiye kuba yatanga raporo by'umwihariko nayo ku bandi bayobozi bamukuriye kugira ngo agaragaze neza ishusho y'uko ubu bimeze, by'umwihariko no kugaragaza uko ubu ibintu bimeze bikomeje kugenda muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ati
turabihuza n'ahandi hose twagiye tugera mu bihe bitandukanye, yaba Kinshasa, yaba by'umwihariko mu Burundi ndetse n'ahandi, kugira ngo turebe ko ibijyanye nuko umwuka mwiza wagaruka nyirizina. Ariko kandi ku rundi ruhande igikomeye, abaturage bagiye bakomeza kubabara cyangwa se bagizwe ingaruka y'intambara babe babasha kongera kugira ubuzima bwiza ndetse n'ituze rikomeze rirushaho kuboneka. Ikindi yongeye gukomozaho cyangwa se kinavuzweho by'umwihariko ni no gukomoza ku bari mu minembwe bakomeje kugaragaza ko nabo ubutabazi butari kubageraho, bati kenshi dukomeje kwicwa, n'abandi bakomeje kuba bagorwa no kubona imiti, by'umwihariko ku barwayi, n'abandi bati kubona ni ikibazo gikomeye cyane, by'umwihariko bavuga ko rero mucyo agarutseho avuze ko ubwo buvugizi arakomeza kubujyana kubo bireba, cyangwa se n'abandi bamuri hejuru, dore ko nawe rumwe muri bari kore n'abandi bari hejuru ye, kugira ngo babe bafata umwanzuro ndetse n'uburyo bukomeza gufashanya kugira ngo abaturage bave mu kaga, by'umwihariko abakikarimo abakomeje gutabaza mu bihe bitandukanye. Akaba ari kimwe mu bijyanye n'uruzinduko rw'uyu mugore ahangaha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Igoma, uruzinduko akoze nyuma y'uko mu minsi ishize Viviane Van de Pere akaba nawe yari yageze ahangaha Igoma ku kibuga cy'indege, nabwo bwa mbere cyari gikoreshejwe. Muri make intego nyamukuru ni ukomeza kuganira kugira ngo habe hakemuka ibi byose. Ikindi kuri AFC/M23 bavuga ko ari insinzi cyangwa se bo icyo bifuza bakomeje kukigeraho, bati intego nyamukuru nuko twifuzaga ko noneho natwe twajya batwemera ko tujya kumeza ibiganiro tukaganira, ati niba dufite ahantu akaba ari bo bagenda bakaganira bakanadufatira imyanzuro, bati ntago ari byo bakwiye kuba baza abantu abari bose bifuza ko hari cyakorwa cyangwa se ikintu gishya cyahinduka Igoma tukagirana ibiganiro. Niko bikomeje kugenda kwa Van de Pere yaragaragaye ejo bundi ahangaha Igoma. Ubu ngubu hakaba haje nawe umuryango by'umwihariko w'ibihugu by'Iburayi, akaba ari kigaragaza neza ko by'umwihariko bakomeje kurebera hamwe icyakorwa kugira ngo abaturage bakomeze kubaho neza, by'umwihariko no gukomeza kwiteza imbere no gukomeza kuva mu kaga, by'umwihariko ku bakarimo bakomeje kugenda bagaragaza ko bababaye, ari nacyo cyangwa se impamvu nyamukuru yarizanye uyu mugore mu kijyanye no gukomeza gufasha gutanga ubutabazi. Ubwo harimo kugufasha mu kuba babona by'umwihariko uko bivuza, ko bagira uburyo babona imfashanyo yabo byo kurya ndetse n'ibindi, ariko nyamukuru n'ibindi byabafasha gukomeza kubaho neza, birimo no kubona byinshi byongera kurushaho gukora, harimo n'iki kibuga cy'indege. Ibi ngibi abikomojeho mu gihe no mu minsi ishize na Van de Pere ubwo nabwo yarangaye Igoma, nabwo nawe yari yavuze ko ati nta ntego nifuza ko ari nge muntu wa nyuma bugende ukanagiye kuri kibuga cy'indege nkoresheje indege, byaba byiza noneho bibaye n'uburyo n'abandi bakomeza kugenda bagikoresha, bica amarenga ko uretse ubutabazi kuri abo ngabo bakomeje kugenda bagaragaza ko bababaye, ariko kandi ubwo butabazi ni muri rusange ko n'ibijyanye n'ikibuga cy'indege gishobora kuba cyakora umunota uwo ari wose, nabyo akaba ari kimwe mu bikomojweho ko muri make aricyo kintu twakwitega ko umunota uwo ari wose ikibuga cy'indege Igoma muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyakongera gukora, ari nako abaturage bakomeza kugerwaho n'ubutabazi mu bihe bitandukanye, nk'uko uyu mugore aciye amarenga ndetse no gukomeza kuganira n'ihuriro AFC/M23 aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu gukomeza kurebera hamwe uburyo ituze ryarushaho gukomeza kugenda neza, dore ko ibiganiro by'amahoro byo byakomeje kugenda byanga, yaba ibya Washington, iby'i Rwanda, iby'i Rome ndetse n'ibindi byagiye bikomeza kuba n'ubuhuza, byose byakomeje kugenda bigorana. Rero hakaba hifuzwa ko hakomeza kuba amahoro, ariko muri ayo mahoro harimo no gukomeza gutanga ubutabazi bw'ibanze cyane cyane ku bababaye, ari nayo mpamvu nyamukuru yari yazanye uyu mudamu aha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, agenda anazenguruka no mu bindi bice, yaba Kinshasa, yaba i Bujumbura mu Burundi, anakomeza i Kigali paka n'ahangaha Igoma, naho yagiye anatembera cyane areba uko umutekano umeze no gukomeza kureba n'ibindi wenda bitagenda cyangwa se bitameze neza, kugira ngo habe haza kuba hazamo kumvikana no kuganira kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri ahangaha AFC/M23 ikomeje kugenzura. Turi BNB Kigali FM, nitwa Yves Mukundene, ndabashimiye.